Karero na none ngusuhuze ngushimire ukomeje gukurikirana ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi hano ku Mboni TV wa mwanya n'ubundi tugenda tubaha amakuru aba yagiye atambuka hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Wowe utarakora subscribe rero nta kindi twakwibutsa usibye gukanda no kuri ako kazogera kari munsi aho ngaho kugira ngo izi nkuru zige zikugeraho uri uwa mbere. Mu mezi yashize numunsi utazibagirana ku mateka y'abahanzi ndetse na bamwe mu banyamakuru bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda harimo n'uwitwa Irene Murindahabi. Ubwo abanyamakuru bagenzi be bamutungaga mikoro bamubaza impamvu ari kuri station ya polisi yambaye amapingu mu magambo ye yaragize ati n'abanyamakuru mwese muri hano mwanunze kamera ejo waza hano gatanga kano ka interview kugira ngo byumve. So ubwo rero ikindi nko kubahanzi iyi minsi nago bamerewe neza amaze kubibabwira neza ko ako ka interview yatanze nta muntu utazagatanga ubarizwa muri show business nyarwanda. Abantu ngira ngo bagize ngo ni imikino ariko kuri inshuro muri iki gitondo kuri iki cyumweru tariki ya 25 uwitwa Jay Polly niwe wakabimburiye akaba yakurikiranwagaho icyaha cy'ubiyobyabwenge ndetse no gukoresha ibirori mu buryo butemewe cyane cyane butubahirije amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Kuri inshuro umuhanzi uri kwitegura gutanga ka interview nk'ako Murindahabi Irene yatanze n'umuhanzi witwa Davis D n'undi muhanzi witwa Kevin Cadet. Aba bakaba batawe muri yombi bakurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utaruzuza imyaka y'ubukure. Iki cyasha David umaze kwamamara mu muziki nka Davis D na Ngaburishari uzwi nka Kevin Cadet batawe muri yombi bakurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana n'ubufatanyacyaha mu gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 17. Aba bombi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwabataye muri yombi tariki ya 21/24 mata umwaka w'ibihumbi 2021. Aba n'abahanzi bafunganywe na Habimana Thierry usanzwe n'ubundi ari umufotozi muri studio yitwa Kibondo. Ibu ivuga ko ibi byaha babikoreye muri Kicukiro na Nyarugenge ku matariki atandukanye ariyo kuwa 18/19 mata n'ubundi umwaka w'ibihumbi 2021. Amakuru agera rero amakuru atugeraho nuko Habimana Thierry yasambanyije uyu mwana nyuma yo kumutumira mu birori by'isabukuru ku itariki ya 19 mata mu 2021 byabereye muri amwe mu mamoteri aherereye mu mujyi wa Kigali hanyuma akaza kumutahana akaza gufatirwa iwe mu murenge wa Nyarugenge. Umuvugizi w'umusigire wa Ribu Dr. Murangirwa Thierry yatwemereye ko aba bahanzi bari mu maboko y'inzego z'ubutabera. Yakomeje kandi agira ati uwakorewe icyaha n'abagikekwaho boherejwe muri Rwanda Forensic Laboratory itanga serivisi z'ibimenyetso byifashisha ubuhanga n'ikoranabuhanga ikoreshwa mu butabera kugira ngo hafatwe ibimenyetso bizashingirwaho mu butabera. Ribu yavuze ko icyaha cyo gusambanya abana gikwiriye guhashywa ndetse isaba abaturage gutanga amakuru ku gihe ngo gikumirwe. Dr. Murangirwa Thierry yakomeje agira ati Ribu ntizihanganira umuntu wese uzasambanya umwana iributsa kandi ko umwana ari umuntu wese utarageza imyaka 18 y'amavuko ubukure ntiburebwa mu gihagararo cyangwa ikimero. Nta rwitwazo rwakagombye kubaho igihe cyose umwana atarageza imyaka 18 amategeko azakomeza kumurengera. Fatanye twese kurinda umwana gusambanywa watanga amakuru ukayatangira igihe ku murongo utishyurwa w'166 cyangwa 116 cyangwa ukandika kuri website ya RIB yitwa imenyesha.
abafashwe bafungiye kuri sitasiyo ya Ribu I Nyamirambo mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha dukomereje ku gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda giteganya ko icyaha cyo gusambanya umwana gihanwa n'ingingo y'ijana na mirongo itatu na gatatu y'itegeko nomero mirongo itandatu n'umunani akarongo kaberamye ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ryo kuwa mirongo itatu kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ugihamijwe ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka makumyabiri ariko nanone kitarengeje imyaka makumyabiri n'itanu tubibutse ko kandi Davis D uyu nguyu ukekwaho iki cyaha cyo gusambanya umwana uri munsi y'imyaka cumi n'umunani afite indirimbo nshyashya yitwa Pause wanyarukira kuri cano yiwe n'ubundi ugakomeza ukayireba ubundi tukagushimira wowe twabanye tukanagushimira wowe wakoze subscribe tukakwibutsa ko utarayikora igihe ari iki ngiki ubundi tukajya tubana umunsi ku munsi.